hari umwana dushobora kumubwira, hari umugore dushobora kumuhirimira, hari televiziyo. Mujye mudusengera nk'ingabo, ibiraka byacu tubirangiriza iyo ngiyo. Kandi mubisenge nabi, hagenda mbona aho twagiye basenga, Mana yacu bose gutsindira intambara ku mutima wawe, Imana yagiye isengesho mubyuka. Kandi rero intambara nazigenda ariko hirya iyo ngiyo. None se mudashobora imyaka 70 aracyarwana, yewe 50 oya nkeneye ko duhurira iyo ngiyo, ibibazo byacu tukabirangiriza iyo ngiyo, ariko atari hano hafi. Bravo. Mugire umutekano. Ikigo cyatwaye umuyaga. Turabona tutikukumira icyaha kitaraba. Buri wese abijisho bya mugenzi we. Dutangira amakuru kandi vuba. Nariyo umuyaga yaragitwaye. Nimugire umutekano. Niyambaje Kamana ubushize ndababwira ngo ibintu byose nabizi ko Kiliziya Gatolika bahera ku izina rya Patiri na Mwana na Roho Mutagatifu. Hanyuma abayisilamu natwe tutaho tureba, ntabwo ushobora kuvuga ngo salamu alaikum warahmatullahi, uhera iburyo usubira ibumoso. None mwebwe muravuga buri wese ari ijisho rya mugenzi we, tukumira icyaha kitaraba. Byose bigenda ku murongo. Ikintu cya mbere ni gukumira icyaha kitaraba. Icya kabiri buri wese ari ijisho. Icya gatatu gutangira amakuru kandi vuba. None iyo tubicitse ntabwo bigenda neza. Turatangira na dukumira. Iyo tuvuze no gukumira, uvuga ngo hari ikintu ubona cyagiye guteza umutekano muke, ukavuga uti byaboneka sigaho uwo rutsinga urarutwarayo, ubu gukumira. Ariko utangiye gutanga amakuru nabyo ni byiza, ariko iyo uhari ugatanga amakuru nyaboneka nimuze murebe ko uyu muntu ari gukuraho gusinga, uwo muntu ashobora kwiruka, ashobora kurukuraho, tukaza dusanga ibintu byose ntacyo bidufashe. Niyo mpamvu tugomba gukumira bwa mbere, tugomba gukumira. Hanyuma buri wese akaba ijisho rya mugenzi we. Ibintu ababwira bikora mu buryo bworoshye cyane. Ubu mwese muri ijisho ryanjye Kigali ivuye hariya ryari umupira bagakanya kujya kumbita amabuye n'umwanda ubona mbere ko ngenda umukureba hariya ku rukuta. Ariko nanjye hari ikintu kigiye kugunguka hariya, ninjye wakibona mbere nkavuga ngo nyaboneka dore hari ikintu kibaye, ko mwebwe mwese muri mukureba hariya. Niyo mpamvu tuvuga ngo buri wese ari ijisho rya mugenzi we. Kandi ijisho ryanjye n'umwe rishobora gukora cyane nk'uko nama yandi yose yakora cyane icyaturuka hariya. Hanyuma tugatangira amakuru ku gihe. Ubuze muti kandi batwabonaga nawe bagiye kuterura, ariko hari inteye mfasha ntacyo ari makuru abakima. Niyo mpamvu y'icyo kivugo rero. Dukumira icyaha kitaraba, buri wese ari ijisho rya mugenzi we, gutangira amakuru ku gihe kandi vuba. Ubwo muragifashe noneho, ubutaha ntabwo muzabishikiranye. Ariko nzaza no mu nsengero ndebe uko musenga, kubera yuko ugomba kwamuha kandi yavuga rwose turagendamo n'abantu cyangwa shehi ntarangiza gusengesha mukajya kuvanga ibintu by'abariya bantu. Nyakubahwa perezida wa association y'abamotari n'abayobozi mufatanya, comrades bagenzi banjye hano gukorana akazi ko kubungabunga umutekano, bamotari twubaha cyane kandi duha agaciro. Niyo mpamvu uzabaze ubwo nyobora ingabo mu mujyi wa Kigali n'Iburasirazuba, ariko nta cyicaro nk'iki ngiki bari abantu bose babona umugore n'umwe muraha agaciro cyane. Rwose tugomba gufata umunsi twawushyira mu byo dukora, twajya tugira umwanya tukaganira n'abariya abantu bakora akazi katoroshye ko gutwara abantu. Ndagira ngo rero nteraho mbashimira bwa mbere na mbere, ubundi muze kuza mu bitagenda neza
ubundi birahari kera ariko iyo mubonye ntinze kuza buriya bibara amahoro rwose cyane mu mwaka nkaza kabiri cyangwa sinze na gake najyana tukareba imihigo twihaye kuko numvishije perezida ibinyampuri hano byose nsanga biri ku murongo bimeze neza ariko by'umwihariko bagira ngo byose mbashimire mvuga ngo mwihesheje agaciro udutegeka twese kuko ngomba kumuha raporo y'ubucuruzi abamotari baritwara neza bitandukanye na cyagihe ariko muzi ko we agira n'uburyo bwinshi bwo kubona amakuru nanjye arangije nta cyacu rwose nageza kuki ari yambwira nka gisoni uzakabaza umumotari ataye agacupa rero muri na pambo ni umumotari we nabakozi bansubiza ababyeyi uyu munsi nuko nkabeshya kuko agiye kubeshya ariko ntugagiye kutega akanyaga abwira abandi namubonye kumukurikirana ntabwo nashakisha agacupa kari nk'agapfa kuko ntabwo nemerewe kuba nta bibazo n'ibindi ariko kugeza ubu ngubu rwose nk'uko bivuze ntabwo ari urwenya niyo raporo dutanga muri mu bantu bakomeye hatumye umutekano urushaho kubungwabungwa kurushaho n'isuku kuko umujyi wa Kigali ni isuku n'umutekano ntabwo tubitandukanye isuku rero yo ariko si mu isuku gusa kuko n'abaho umutekano ariko isuku by'umwihariko umujyi wa Kigali niyo ituma iriya si yose abantu bo ku isi baza ahangaha kugira ngo barebe niyo mpamvu basaba rwose kiriya narivuze mu kanya ko ubonye umuntu utaba agaciro ataye ikintu hasi bikunda bamuhumekera urushya ariko babifata nk'urugomo wamubitutora muri icyo kintu yabanga ubundi dutanga umuganda mu buryo bwinshi ukagifata ukagishyira hirya ntacyo byaba byinshi ariko ukamugaye siko bimeze nta n'ibyakuza kubyiyuki ikiganiro cy'uyu munsi rero nk'uko perezida wa association ababwiye mu kanya turaba turi kumwe na meya w'umujyi wa Kigali mushya ni umujeni cyane babajeni ni umugezweho hanyuma nabo bari bamwita ba meya bandi meya Nyarugenge meya Kicukiro meya Gasabo ubu ngubu ntabwo ariko bakitwa iyo nyito yavuye ku meya w'umujyi wa Kigali ni umwe gusa ariko muri akagira abandi bitwa ba district executive administrator ushaka ko y'umutuye n'igitigu w'akarere ariko n'ubundi yari asanzwe igitigu w'akarere ubu rero kwanga kugira ngo igitigu w'akarere ubu ni district executive administrator umuntu ushinzwe district ya Gasabo ya Kicukiro n'iya Nyarugenge baracyahari batatu ariko bakaba ba executive kandi batorwa na leta kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo rero mwifuza hanyuma tuvuge ngo administrator nuvuga ngo administrateur umuntu ushinzwe kureba ibintu byose ko bigenda neza ubwo rero ibyo biri muri rwa rurimi meya perezida wa association yavuze azabigisha ugomba kwiga icyongereza mbere y'uko uwa gatandatu tugenda kandi icyongereza cyoroshye ntazagihugu rwose wasimba mu cyongereza ubwo ntabwo yaziga ibindi bafata icyongereza rwose ntabwo kigoranye wenda igifaransa nicyo kigoranye igifaransa natwe twizeho gakeya kiratugora kubera yuko ibintu byose babishyira mu gitsina gore na gitsina gabo kandi bakabikurikirana ubwanwa bwanjye ngo ni ubugore hanyuma amabere y'umumama bakaba amagabo urumva arabikorera ikanya banza ari ikigori icyuma gikata cyaje biturisha kikaba urumva ibintu byose ariko nabyo tuzabwira kuko muzi ko tuyobora ubufaransa siko bimeze mushiki wabo se umwami wohereje
ijambo uvuga ngo ikaze biroroshye nta bindi wongeraho where are you going urajya yavuze yuko ngo where are you going barakubwira Kicukiro he ari mazina y'Abanyarwanda murayazi ariko abanyamahanga banga mutababereye neza arabo musaba ibihumbi 10 arabo musaba rero nabuzimare n'ukuri ariko tugiye mu mibare ukavuga uti 2000 n'ibindi 5000 n'ibita 10000 ubwitoneze gukirana asika bikajya kwijyana ariko kugira ngo yumve ko rwose utari umuntu muri abandi bameze nabi biba byiza cyane kuko nk'ubu utari kugereka mubaraka muganga umuntu wese aravuga ati umuntu rwose ndabona ngo babateguye n'igitabo niba muri iki ngiki kiratuma amasaha mwayamumara mu buryo abareza agabanyuka izina ry'igenzura ariko nabishiyeho mwese ajya mwitoza nabanyaya bizapfa ku munsi uyu nguyu izina rye ni iry'Imana biza ibyo byose bizakatuba ariko nzapfa ku munsi moto ntabwo ayitwara neza cyangwa barajigingwa ubundi twiza barajigingwa moto nayisibuka ubundi tutajya kukigindi kirisubirita urumva rero icyongereza ntibakirangije ariko babateguriye integanyanyigisho ariko mwahereye murahitwaho nababwiye welcome ikaze where are you going urajyahe yavuga hagiye kuko wumvishije izina Kicukiro Sendeye Centre uti 2000 bibiri ariko siyagiye n'igiciro ndavuga gusa hanyuma yamara kuba amafaranga ukavuga thank you hanyuma ukaba mayine uvuga mbere kuko urashaka uyu muntu yumva ko agiye mu mutekano uramubita mayine izi mubaraka mwa ariko ntuzavuga ko mwitwa mubaraka ubwo rero ingingo ya mbere ndayirangije ingingo ya mbere yo kubashimira no kubabwira ko rwose bishimiye twebwe n'inzego zibungabunga umutekano kuko muzi ko arizo tugira izikorera mu mujyi wa Kigali kubera yuko muri inkingi mubadufasha kubungabunga umutekano kandi isuku ari ituma abantu bose bava ku isi hose baza bagenderera u Rwanda ubwo turayikomereza aho ngaho noneho tugiye mu bisanzwe rero hari ibintu bitaramurwa bikeya ariko nagize impungenge kubera yuko nabonye uyu munsi perezida yazanye abitangazamakuru kandi ibyo bundi byarimo bibwira abamotari hano rero nimwumva hari ibyagiye hanze ntimuvuge ngo bigere ariko abanyamakuru n'abandi abanyamakuru neza kandi twari beza bose bumva ko ikiganiro cyacu kigarukira aha kirareba abamotari b'aha ngaha ntawe kireba Kamonyi Rwamagana oya ibi ni iby'aha ngaha ariko abo hirya ndabona bitameze neza nuko hariho abamotari bahingukira abandi bagende bukeya kandi hano hari inyanya rinini tuganiriye mu buryo busanzwe kubyo twifuza ko tunoza kurushaho kuko kenshi tuba dufite umwanya tuganira na perezida wanyu n'abandi bafatanya
utuntu duto tugenda tubona tutaranoga. Harimo abantu bake cyane muri mwebwe bataragira wa muco twasabaga ko abantu bagira. Iyo tubonye umuntu ufite akazi nk'akandi gakomeye ashaka kongeraho akazi k'ubujura, icyo gihe biba byabaye bibi. Ariko tuvuganye na ba perezida banyu kandi koko bafashe umwanya barabikurikirana, n'akaraho tumaze gufata baratubwira bati izi moto zose mwumva zikiri muri ibi bintu bidukoze isoni niziva hanze ya Kigali zikaza amasaha y'ikigoroba zikarara zikora ibingibi bajya gucya zigasubira hanze. Numvise ibyo ngibyo biroroshye, inzira ziza muri Kigali umubare ni muke ugereranyije n'ingabo nyobora. Iyo bashyiraho bwa buryo bw'ikinyarwanda bwa buryo muvuga ngo mu Giswahili bita panyaro wira kw'imbere kumwe butoye, ubwo bwose kubupfuka ni nk'ako kanya. Ariko rero ntidushobora kubupfuka neza tudafite amakuru aturuka kuri mwebwe. Ubundi umuco wo gukorakora w'ubujura ntabwo ari umuco nyarwanda, ntabwo tuwemere, ntabwo twawanga hano Kigali kandi ujye hakurya ya Nyabarongo cyangwa ahandi. Turifuza yuko dufatanya kuri urwo rugamba kugira ngo tubwire nk'uko mwatubwira ngo ziriya zica hirya za Musha cyangwa hehinguka Gicumbi, ababiba moto akaba ariho baca. Ubu tukaba twaragira ngo ikibanza cy'ababanye gitoya abajyaga bazikoresha kandi babonye icyo bifuzaga. Ngira ngo ayo makuru mwarayabonye cyane mwarayabonye. Iyo tugize imana rero mukatura mutudore naha ubwo twebwe tuba tubonye akazi. Turifuza rero mukomeza kudusangiza amakuru nk'ayo. Umwuga mukora nabasabye ntimuzemere ko hari umuntu ubasebya utuma mukorwa n'isoni. Ni nk'uko umusirikare mugenzi wanjye yakwiba ibi by'ubujenerali n'iki ahita birangira ku kanya, kuko umuturage kugira ngo azarebe ngo uyu ni generali ni grade ni ntabwo, ariko aravuga ati yari yambaye imyenda y'ingabo z'u Rwanda. Siko bimeze rwose, simba ndimo ni kimwe namwe rero. Bavuze bati umumotari aratwibiye aha, ubwo rwose niyo yacyuye umugore aravuga ati kugira ngo ayagare ni wabo niyo yazanye. Urumva rero ntabwo biduhesha isura nziza. Tubasaba rero mudufashe izo moto ziva hanze ya Kigali amasaha y'ikigoroba muturangire gusa. Ntabwo twifuza ko umurara mudasinziriye, mutubwire mutudore naha, asigaye twebwe tumenye uko dupanga akazi kacu. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ikintu gisa nk'aho abantu musomaho cyangwa munywa kandi akazi gukora mu by'ukuri ntikabimura biriya. Hari ibintu nababwiye, nuba hari ibintu umumotari agomba kwirinda na biriya bintu. Kwirinda dejiga ukajya kuko kariya kazi ntayo mafaranga ntayawe cyangwa ntayo gukorera. None se ukajya gufata ya dejiga n'ari dejiga nanjye ndayikunda cyane, sindi mugabo mugifata kugira ngo ntice isoko ry'abandi, ariko ukavuga iki nicyo kishoboye rwose. Ariko mu mubiri ntaki muntu uhabeshye. Natwe n'ingabo tugira ibyo twita dry ration, ibintu turya mu kanya gato k'intambara, ariko twabona umwanya tugateka, kuko umuntu agomba kurya ibiryo bitetse. Ariko ibiryo bitetse ubisimbuze dejiga sinzi iki ntabwo umara kabiri. Moto byanze bikunze gutera isereri. Iyo ushyizemo rero akantu ko kunywa gakeya nanone moto ntiwayitwara. Iyo ushyizemo Red Bull, hajya mwita Red Bull, ukaba imfizi kuri moto, nibyo rwose amaso arakwesha ukarareba ariko umutima wasinzira. Akazi mukora rero kabasaba kuruhuka, kabasaba kurya neza, kabasaba ko ubwonko buba bukora isaha 24. Aho rero niho twumva hakiri intege nke kandi mwafashanye. Ntabwo ukwiye kwishimira sinzi n'ibyo mujya mukora, sinumva no mufite isanzwe itabara mugenzi wanyu witabye Imana cyangwa wahuye n'impanuka, ariko ngira ngo mwahomba uwo munsi kuko impanuka zo ziracyahari. Nari nasabye ko abo bagenzi bacu bari buze kubabwira aha ngaha kugira ngo dufatanye.
rero ubundi hari majoro wacu twatakaje majoro w'igihugu hariya Kicukiro naho umumotari yari yasinziriye kandi ariko akamira cyane w'imodoka arashobora kwamutageza harahagarara moto iraza irakubita urumva rero dutakaje majoro dutakaje umumotari moto igize ibibazo kandi wamwaguye aho muri hose mushaka ayo mahirwe ubwo bukungu kugira ngo utahe waciye umuhigo w'umunsi ntabwo aka kazi ari abantu biheje ko bari bakora akangaka ntabwo byabari turumvikana neza ubwo rero turabasaba icya mbere mugomba kubaho kandi mukabaho neza icya kabiri kwirinda ibisindisha no kurya tukaruhuka icyo ni ikintu cy'ingenzi ariko nari nyivuze nikura kuri babandi bashobora kuba duteza umutekano muke baturuka hanze kuko muri mwebwe ndahamya ko ibyo bitagihari muri abo ngabo rero niho twumva iyo myifatire itari myiza umuntu akavuga ati bangije ariko byatwawe na moto n'umumotari ubundi nabasabye rwose izo ni inkuru kenshi mwareba mugari nazo zatumye tugira umutekano muri mwebwe naho mukorera naho umuturage umwe agiye avuga ati umumotari atumye bangiza cyangwa arangije ntawavuga moto yanyu aho ngaho rero mugomba kuhanuza aha kabiri sinzi aho mukura imijinya natwe bingabo ntitukigira imijinya mbere aho kumvuga rwose mwendura mwendura ingabo zo hambere zavugaga zegeye nyabwenge ukavuga usubira umugabo ko nta naho duhurira namutwaye ikigo na rwose yabitiranyije uratangira kwicira urubanza ariko twebwe usanga generali udaseka ngo hari ukundi byaba byagenze iyo rero mwebwe noneho mu kazi mufite mu cyongereza nibyo bita customer care gufata neza umukiriya ataraza kugeraho nawe uhekeye amenyo amaso areba asa nk'utuntu nambaye hano abatirika kujya kuri moto yawe ariko noneho ushobora kuba wari warivukiye usa nabi birashoboka iyo umwenge bwabo uri bwose uhita bw'isi ariko noneho iyo usutyo ukagenda duto ugakurikizaho ijambo ikinyoro nange mwumva ikorose kuko byagenze umuntu ashobora kuhahambuka akaba akagwa hasi kandi bakaba umumotari amukoresheje impanuka kandi baba bafashe neza moto rero nabyo twagiye tubyumva ndetse nkabibwira komite yayo yaragoye kuko telefoni zanjye buri minota ingahe baba babona telefoni abavuga ko mubatuka muri mu kubakura kuri moto kandi nyamara iyo mubashyiraho mubabwira neza naravuze ibanga byabaye nka bya biriya za banki baravuga ngo muri banki iyo ugiyeyo uri mushya basanga ba bakobwa ba misi hanyuma baza kwishyura bagashaka ikigabo cy'ijuru bakabacyoca bajya bakabata no kutavuga amafaranga yacu ukabona ibere ry'igututisha kibisakasa bamwe ntabwo ugiye kubera mukemura muri abamotari ugomba kuganira useka ukarangiza useka kugira ngo abo bantu utwara bumve ko rwose aka kazi mukora ntabwo koroshye ariko nanjye ndabwira ntabwo mwajya mutubira kandi twabwira abapolisi ngo bitaraborohera ngo badufashe ugatwara umuntu ntashaka gushyiraho kasike cyangwa ari kuri telefoni cyangwa arashaka gukora ikoranabuhanga mukorera za meseji ukagenda usa nk'utera mu bigunira kuko ntabwo yikontorora uko byagenda kose niba bikwiye gutuma urangiza umutuka kuko ntabwo byafasha ariko nk'ubwiti nukomeza utyo turaguha kugira ngo yagira impungenge akava mu byo yarariye ukavuga uti hangane aho ugiye ariko nukomeza ugiye gutyo ukinakira kuri moto turaguha twembi yabyumva nta muntu udakunda ubuzima buriya ariko ibi byo kubatuka byo kuba abanyarwanda mu buzima twabayeho ushobora kuvuga ijambo rimwe gusa umuntu agahahamuka tugatangira gushakisha mu bati yarangije twakurikirana tugasanga mu by'ukuri nta n'ikintu gifatika ariko wamubwiye nabi ariko hagati aho amasaha yahagaze twaguhamagaye
turasaba ko ibyo bintu ugerageza kubigabanya. Icya gatatu rero ari nacyo gikomeye, nabonye n'ubundi ngo twashyizeho ingamba zirwanya ariya mayira y'abantu bakomeza kubatwara za moto, ariko kubera amasaha mukoraho no kubera kutibuka kugira ngo ari uwo bibye moto yibuka ku telefone nyuma y'amasaha ngo ntabwo twakurikira. Abantu baje bibuka za moto mu buryo bumwe cyangwa ubundi tukagerageza kubakurikirana. Hari rero twafatiye Muhango ejo bundi, nari navuze ngo nyirayo aze kuza hano bahana birinze hano, ariko twayifashe kubera yuko nyirayo yaduhaye amakuru. Bayibye hano arayishakira kura, uwayibye aremerana anafunga amageragere kuri yari, ariko ngo tayisigira umugore mu Ruhango, niho twayibwiye hirya. Urumva kubera yuko yatanze amakuru, ariko udatanze amakuru ku gihe kugira ngo dutange cyangwa ntibyoroshye. Ariko rero ushinzwe umutekano nari babwira bifatika, yumve turangiriye moto ku gisimenti kwa Ranga, ariko ifashe inzira Sonatube cyangwa ifashe inzira Kanombe, aho mbwira hose, aho hose tuhafite ingabo n'ibintu bindi bidufasha kubungabunga umutekano. Ariko iyo ugiye nyuma y'iminota 30 ndakwinjira no gufatanya cyaha, ushobora kuba wayigamba niba yaba ari yawe. Murasaba rero kudufasha kuduha amakuru mu buryo bwihuse kugira ngo tubafashe, kuko mbere ahangaha kesi dufite kuva cya gihe duheruka guhura n'abantu bibwe moto Gasabo ni moto 6 zibwe, Nyarugenge ni moto 7. Urumva ni umutungo ukomeye cyane. Kicukiro Kicukiro banza ariho ubujura bwose buke, kandi abajura nimwe mubajyana kuri moto, mukabajyana kuri moto bakiba moto. Kicukiro ni moto 9, zose hamwe moto 24. Urumva uyu ni umutungo mwinshi cyane, kandi utwarwa n'abantu batagombye kuwutwara. Niyo mpamvu tugaragara ko dufatanyije mukaduha amakuru, mwaba mudufashije cyane kugira ngo duhashye ubwo bujura. Ntabwo twemera umuntu turare byaba byose nabuze unyuramo ukakutiye bifunga umukanda ngeze Kigali ko mure moto yanjye undi akaza akayitwara, abagusubije inyuma cyane imyaka nk'ibi. Tugomba rero kurwanya aba bantu, ariko uko babigize moto 24 ni nako dufite noneho imanza 2, kandi izo nizo tuvuga ngo zifatika. Ariko abo twambura ibyo bari batwaye, umuntu mwemeranije amafaranga 1000, kuko hari inote ya 5 ukatsuka genda n'uguhemurwa n'ubusa. Moto utwaye irarutaye amafaranga yose, kandi ntabwo mwabasha system, ntabwo mwaturusha twebwe n'ibyo duhembera. Ushaka umuntu wakoze ibi ngibi ni nkako, kandi tukajya aho tubahuza, bamwe bakabigura bimeze n'urwenya, bakandi ngo namukinisha bakinisha utabumenyeranye bamwe mwemeranye 1000 abaye 5 ngo nabufite abimusubize. Moto zifite kurake, zifite ibintu byose, niko bivuga ngo muzashyiraho ibyondo byari ndavugaga. Ariko mutuko twumvikanye kurake y'ibyondo ntabwo twirirwa turuha, tubwira abari bahagaze ku muhanda tutiyongera bari gufatira hafi. Wowe ushobora kuyifata kuko ntabwo wakwikangana nayo, ariko hari icyakwikangana nayo kandi kisi icyo murakizi. Ntabwo rero twifuza ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubujura rero bwagaragaye ubwo bwakozwe n'abamotari. Itariki 2 z'ukwa 12 muri Gasabo, Kacyiru, akagari ka Kibazo,
umudugudu w'iri uwitwa Hakizimana w'imyaka 26 n'umwandu wa Mungu bari kuri moto bafashwe bari mu gutwara 130 y'umuturage witwa Murimana ucuruza MTN mobile money idani navugaga je ucuruza mobile money ashobora kuba ari umushinga w'umumotari mugenzi wawe uko yayabonye akavuga ati nawe ushagira aha tuze kuhurira mu rugo hanyuma abamotari bagenzi be bakaza bakayatwara ashobora kuba ari n'uwanjye kuko twese dukora imishinga kuki wakwifuza gutwara ibintu bitari ibyawe ubu niyo tutagufata abana bavuga ko twabafasha na plaque turayifite y'iyo moto RE 750 X urumva ntabwo rwose ariko noneho mu ngendererwe baziba amasezerano y'umunyarwanda ndagira ngo mbabwire ngo muri uyu mujyi niko ngiye kubyica gusa ariko n'ubundi nicyo tubikorera hari ahantu hose muca hari kamera zireba ahatari kamera hari umusirikare ahatari umusirikare hari umupolisi ahatari umupolisi hari undi mu rushinzwe umutekano wambaye sivili ahatari umutekano wambaye sivili hari umuturage usanzwe ukuntu waducaho twese ukatugira abajinga waba n'umushinga w'umuntu wihebye mu by'ukuri mujya mudufasha rero ariko impamvu navuga kuri za kamera kandi kenshi bikorwa n'abagabo murabizi nanjye murabona ko n'ubuza ukajya kuri kamera uyireba ugakuramo ipantaro ukihagarika uwa kamera gusa hari igihe tuba kugira ngo barabikora kugira ngo uri kuri kamera ahungishije kandi mu umutekano ko nta soni kugira waza wambaye ubusa waza wambaye ugahagarara ukihagarika ukongera ukagenda wewe ni mugira n'isoni ni mugira n'ikinyabupfura uretse n'ubujura turabona turi mu mujyi usukuye ukajya kuri kamera rwose ihagaze dore mpagarika zirahari dore ngiriya nuba mutazi kwitwa kamera kariya ni ka kamera kariya kandi kariya ni ka kamera hano hejuru ni kamera kuko turi mu gihugu cy'ikoranabuhanga kandi duhana umupaka n'ibihugu by'abajura mu myemere mvuge no mu mbabare bivuze ndengeje niyo mpamvu navuga ngo abanyamakuru bimwe babisiga kubera yuko tuzi ko bariya bantu bashobora kuba barengeje umusaruro tugomba gushyiraho ibintu nk'ibyo bikajya bidufasha abo dufatira hehe bambuka basubirayo mu bihugu byabo bamaze kwiba abaturage bacu ariko noneho umunyarwanda by'umwihariko urenze ukaza gukora nk'ibi ngibi mu by'ukuri biba atari byo nk'uyu w'iyi moto mvuze yari umukozi plaque ntabwo mwayumvishije RE 750 X yariye cyangwa yari yarobye bari bamurobesheje yari yarobye ntabwo yariye ariko ntabwo tuzasabe perezida niko tuba dushaka ngo muruhuke ariko ubundi twakagiye dusaba perezida moto nk'iyo na nyirayo ntiyongere kuyibona kuko nubwo wamara guha umuntu kuroba ugomba kumuha moto ari ukumuza imbere n'inyuma kuko ibikorwa byose bikorwa n'uwo muntu twebwe dufata plaque tugashaka n'indi moto ugasanga rero ugiye kuhagwa kandi bitari ngombwa nimuzajya mujya abantu rero gukoresha moto zanyu mujye muvuga mutuyu nimuhaye nka murumuna wanjye ubwo ndavuga mu maraso icyo yakora cyose ubwo kirangana n'icyo nahariwe nibura duhera aho ngaho ariko nk'umuntu ukavuga simuzi atuye hano akodesha hano mwese tubatwara n'abafatanyacyaha iyo ni kesi ya kabiri n'ubundi muri Gasabo Ndera akagari ka Masoro n'umudugudu wa Masoro uwitwa Nyabyenda Celestine ariko iri n'izina ryo hakurya hari abanyarwanda ariko bitwa gutya Nyabyenda w'imyaka 28 yafashwe yibye telefone iPhone ubu rero turashaka
kuzahindura ibintu nitugufata wibye iPhone turacyabisaba intumwa za rubanda ntabwo biracamo neza babifite kuko buri muntu umutungo we ungana n'uwundi nitugufata uri kuri moto wibye iPhone ifate iPhone tuyisubize nyirayo ariko tumuhe na moto umuntu wamwemerera ko amafaranga igihumbi aguhaye inote ya 5 urayitwaye ugiye na moto nitugufata dufate moto tuyimusubiza usigaze baransi y'ibihumbi 2 urumva usura kutungukira kuko niko bucuruzi bushaka kandi turabikora murabizi mu nzego z'umutekano nta kwega n'umazi turabasaba rero ngo duhindure
ntabwo mwabuza ngo bikunde ubuzima bwanyu turabukeneye ntabwo dukeneye ko yatakaza ubuzima hanyuma gahunda y'icyongereza mugomba kuyikomeza mwumve iby'ingenzi nababwiye nuko nta karamu mufite nababwiye amagambo y'ingenzi urakaza neza nibyo welcome where you going urajyayo how much cyangwa ukavuga amafaranga ushaka no kuvuga thank you n'ugushima no kuvuga ngo it's my name izina ryanjye nitwa Nya nabyo ni icyongereza uko barakirangisha kuko tugomba kwitegura mbere y'uko gatandatu kandi muzi ko abashyitsi batangiye kuza iyo muba batubwira ngo ubukungu bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda bwarazamutse bwiyongeraho hafi ibice 3% bwiyongereho uyu munsi u Rwanda twaba dushobora kwitunga hejuru ya 85% tudasabye bya biri by'amadeni n'ibindi ubwo gukira dukeneye kandi dukeneye gukira mwese muri mwe ntabwo dukeneye gukira bamwe muri mwebwe mutagejeje muri viziyo 2050 ariko rero nayumvishije mbere y'uko umwanya bahari bafite ibibazo ubwo numvishije perezida atubwira muri mu guteganya mwagezeho bifuza ko mukomeza iriya bita data entry gushyira abantu muri ikoranabuhanga nabyo bidufasha kugira ngo niba hari na moto yibwe aho yaba iri hose niba yaba iri Rusizi cyangwa Nyagatare uyifata biroroshye kubera yuko nk'uko nabibabwiye nti ntimunturora hano hose wakurinaga bakubwira Kanombe dore bagiye hano ku Giporoso tegaho ni nk'uko nabwira mu Nyagatare ni dore cyangwa bakira mugenzi wanjye wa Rusizi ni moto ifashe iyo nzira ntabwo twabishobora rero bitari muri data batabishyize mu ikoranabuhanga icya kabiri cyo tunenga kandi tuzaguhagurukira ubundi ibintu by'udutsiko ni ibintu bibi cyane nta gatsiko keza kabaho iyo akantu bakisa agatsiko kaba ari kabi hari ibyo rero mumaze kugeraho iyo dushimira ubuyobozi bangarame ni umuntu ashobora gukosa ariko ni uyu mwanya nk'uyu tuba dufite ni wo mwanya n'ubundi wo kumukosora n'ubatumva ntabwo uratumva general ari ahangaha rwose ubuze mu kintu twawe umudukiye umudukize ukwezi kumwe na mujyana ntabwo ariko bamwijyana mu kubwira daso imifashe umwari muri muntu urumva rero dufite ibihugu byinshi duhabwa n'ubuyobozi ariko icyo navugaga aho kugira ngo tugire udutsiko ni nk'uko nanjye nagukosereza uvuga uti nimbwira general Kenya aramutana uvugira mu bantu bangana mujya mubibonye perezida yagiye gusura ahantu hirya no hino bari na general wakoshere cyangwa undi umuturage aravuga ati yewe udore uwo muntu wicaranye yamuretse ibi kandi nta muturage n'umwe wari wari gutwara kuko twebwe n'umuco dushyira imbere ngo umuryango utazimuye bigenza bite turazimura kugira ngo twubake ibirambye ariko iyo tugiye mu dutsiko byo ntitubyemere ubundi rero ibigirage bya gisirikare byose biraremereye iyo uyu musore uhagaze aha kuriya niyo yitwa Kapurani iyo ubonye bwa bwe bubiri banze mutanazizi buriya bwa bwe bubiri ni Kapurani bambaye ko nushaka gutuma hano haba ikibazo ngo nawe ni Kapurani ni nk'uyu mugabo ni ikigirage kiremereye kuko intambara n'ihera uriya ni uyitangiranye nkaza gusa kugira ntarwaye rwose ntabwo ari ukunenga iyo girade yataye kuko benshi ntabwo mufite muri abasivili ariko natwe ntabwo twakwemera ibintu nk'ibyo wenda haza kumutumaho n'abandi baba bafatanya nawe ibyo ntabwo tubyemera twe twemera abantu bubakiye hamwe bafite ibitekerezo simpamya ko bangarambe n'abandi bamukingiye hanze ariko banamukingiye hanze we cyane ko ari Kapurani ngira ngo yageraho mbere y'uko bangarambe ageraho we yaza akavuga ati afande twanahuranye mu kubaka akazi
turumvikana neza ariko navuze ni ari n'agarambe n'abagenzi be bafatanye baramutse ari bakora mwumva bitanoze mwabivuga tukabishyira ku murongo kuko tugomba kubaka muri ubwo buryo ariko ibyo dusigo byo bitugende n'agake uretse no kari kaporari niyo yaba ari generali nkanjye nkazana agatsiko ubwo biba byarangirwa nahise nk'umutware kabiri bantwaraho bantwara imiryango icya gatatu amacumbi y'abamotari afite icyubahiro ariko ibintu biragenda binasobanuka sinzi no muri muri umwanya wo kureba televiziyo rero muri hano muri Munyarwanda bazanye tekinoloji yakuye muri Amerika y'inzu bubaka bakoresheje imifuka y'amifuka yo kuguramo sukari n'ibindi bagatondeka n'ibirebye iriya nzu na generali yayiraramo rwose akaruka kandi ibiciro bigiye hasi ariko uzirebye zitandukanye na za zindi z'akajagari garanti ni imyaka 50 utarakira waba warapfuye urumva rero ntacyo byaba bitwaye kurusha za zindi nk'ubu mu mvura y'ubushize baba bari twakuraga mu manegeka kandi bamwe muri bo mubivuga nabi yasize abaturage 24 babuze ubuzima ntabwo rero dukeneye ibintu nk'ibyo ngibyo kwibiza urugo ikiza kije batanu bakagenda 10 bakagenda umunyarwanda ni w'agaciro ntabwo twemera ko twatakaza muri ubwo buryo yumvishije rero uwo mushinga noneho na visi meya wawuyoboraga wa Gasabo ushinzwe ubukungu baracyafite umwanya ko nta kandi kazarabona twaramubwiye tuti wagenda wagira umushinga wa moto ugomba kwimukana nawo ukagenda nawo mpaka abamotari babonye icumbi ryabo yavuze ko hari ikintu mugiye kubaka kidasanzwe byose n'abantu ikibanza aho kiri ariko nagira ngo mbarangire ikibanza ariko niko amafaranga yanyu biratanga n'abareka nagira ngo mbarangire hirya nuba hari inzu mubona nshari imbere ya Soras iriya ni inzu y'ingabo z'u Rwanda iri isumba izindi zose na biriya urumva ko byaba ari byiza birashoboka none se tuhembwa menshi kurusha ntabwo tuhembwa menshi kurusha ariko turagira gutya tukiteranya generali agatangaye kaporari agatangaye tukageraho duhurira ariko mugomba kugira inzu isobanutse nizere ko mutazubaka amazina za Rusizi na hehe mumvishije ntabwo twayemera mu mujyi hano ni muri kapitali ugomba kubaka bakajya bakora inzu y'abamotari kandi ntabwo kubaka gusa kuko mwebwe muba mubona n'amafaranga ariko aka kazi mukora mugomba kubakora muri abasore umuntu ufite imyaka 45 kuzamura akaba akiri kuri moto namugira inama ko abivamo kubera yuko ibihaha uriya muyaga ntabwo kuba bisiporuta uriya muyaga wo kuri moto iyo rero utangiye gusaza ujya mu mazu ujya mu bintu hirya no hino ukabona amafaranga yawe utavuye mu nzu umuhanga ukawushyira abasore batoya dutangire mu biteganya kwiga igiswahili ntabwo twabyumvishije nabwo icyongereza ubu nimara kwiga icyongereza musiga n'igiswahili mwiga n'igifaransa kuko turi muri East African Community siko bimeze igiswahili ugomba kukiga umutanzaniya yaza ukamubwira ko cyangwa umunyakenya hari undi mushinga perezida yawuhunze kuko ntacyo mwawukozeho kandi ari umushinga wari ubafitiye akamaro ariko nanjye hano ndavuga wenda nanjye ntabwo nibutse kugira ngo nkurikiranire hafi umushinga wo gutanga amaraso kandi amaraso ni umuntu yakeneye kurusha abandi twayacu haya tumazeho murebe uko ngana buri mezi atatu ugomba kujya gutanga amaraso Kanombe ingabo nuko niyo gahunda dufite na polisi buri gihe rero abantu bose ko abamotari babaye benshi bakomeretse hakagomba bazanga ntabwo ntimuhagarare hamwe bakavoma adapfa kuboneka gusa gutya amaraso bita ay'abantu bari mu cyiciro cyitwa O nka zeru ariko zeru ni zeru na O ni O
ayo maraso rero kuboneka ni gake cyane kandi ushobora gusanga ubuhanga muri yamanyezaho niyo mpamvu rero twifuza ko tubirushira tuwugira gutya turava hano mubwiye n'itariki n'iminsi Kicukiro mutubwira aho bazabasanga Kicukiro hariya kuri stade Gasabo nyari ariko n'ubundi narigiye kurangira navugaga ni turahana gahunda Kicukiro mutubwira umunsi mbere yuko tubahana ubwo ba perezida ba association baratubwira abantu baza kubapima mukamenya n'amaraso y'ubwoko bwanyu burya biranagora niyo wakoze impanuka kugira ngo banamenye ngo uyu nguyu agomba kubona amaraso yitwa gutya bifite inyungu rero muri mwebwe niyo utayatanga ariko nibura bakamenya ubwoko bw'amaraso yawe ukeneye turumvikana neza bakabishyira no mu gakarita niyo wakoze impanuka udashobora kuvuga bareba agakarita bagahita baguha amaraso ni byiza rero kandi ushize mwambaye ko mubishyigikiye nizere ko mutarisubiraho barabishyigikiye Kicukiro baduha umunsi wabo Gasabo baduha wabo Nyarugenge baduha wabo kandi tuzaza aho bifuza kubera yuko amamodoka yarahari wenda nari izo za stade ariko ushobora kutubwira ahandi si ngombwa ko tubatwara ibirometero bingahe dushobora kujya duhuza imirenge itatu aho bihurira tukaba ariho tubasanga siko bimeze ariko igikorwa tukagikora vuba rwose kuko mwebwe muri ingabo ntabwo twatandukanye n'ingabo abantu bafite ahantu babarizwa nkamwe ntabwo twafata nk'abasivili bandi basanzwe ikindi mwumvishije cyiza mufite ni ejo heza ejo heza ni gahunda nziza nizere ko bayibasobanuriye ariko genda basobanurira ibirenze ibyo nubwo iyo wakoze impanuka cyangwa ukagira ibyago kuko ibyago bibaho natwe b'abayisilamu batubwira ko nagombye gupfa inshuro 5 ku munsi isengesho rimwe uriyo udapfuye hagati y'iryo sengesho n'irindi ushimira Imana hagati y'irindi n'irindi kore dusenga 5 ubu ngo nagombye gupfa 5 ariko upfuye rimwe noneho kuko nta upfa 5 nibura famiye yawe hari amafaranga y'automatique ahita ajyamo kuko watanze gusa 15,000 bya ejo hejuru niba ari 15,000 bahita baguha miliyoni imwe n'ibihumbi bingahe yose si moto ya kabiri nibura nabo usize bakazabaho ibyo rero iyo gahunda muyishishikarize n'abandi ni gahunda ibafasha twese kandi cyane cyane mwebwe b'urubyiruko kuko mwebwe b'urubyiruko mufite n'imyaka myinshi yo kubaho harimo ibyiza byinshi umuntu atavugira aha ngaha barangiza ndagira ngo nsoreze aho ngaho rero ariko nanone ntabwo nasoza nshinzwe kubungabunga umutekano n'ababwiye ko umutekano wifashe kubera yuko gishinzwe umutekano ubundi ibi byose navugaga byabwiye ko kuganira gusa bireba mwebwe ariko twebwe by'umwihariko ushinzwe kubungabunga umutekano w'icyaduhungabanyiriza umutekano cyose giturutse hanze y'igihugu dukenera guhanahana amakuru kugira ngo umenye uko bimeze nababwira rero ko dutekanye cyane kandi tumeze neza mbere y'uko umwaka urangira umwanzi wacu yaduhaye kado nziza rwose isoza umwaka utangira n'undi abitwa ba Mudacumura abitwa abandi bose bagera ngiyo barafumbira amashyamba ya Kongo nta kundi twabigenza ariko nabo bandi bose bari bagifite ibyo bitekerezo bibi ubu hariya hitwa ku Mukamira hari abagera kuri 350 n'abandi bifuzaga kuba baduteza umutekano muke nicyo ngo bifuza kandi ubundi intambara zose zigira impamvu ariko abo bavandimwe bandi nta mpamvu babona kereka bavuga ngo bararwanya Girinka uburezi bwa bose amashuri y'imyaka 9-12 ubudehe twe turi mu bisubizo ariko kuba gusa ngo njyewe ngo naza n'ubwoko runaka buvuye mu Rwanda
izo ni inzozi mbi n'Imana ntiyazimye. Ubundi rero siko nawe mutubwira ko siko mukunda kubireba muba muri kuri za YouTube. Amasaha yari mushiranye yarasigaje ikintu none ikintu none generali rwose ubundi yaza atavuye hari ingumba ntera salute rwose kuko yari yihaye ibigrade by'uti byanjye byose uriya rero buriya barutwanga kaporali wacu gusanga izo ntambara rero abo bifuzaga iyo ngiyo kugira ngo zarangiye iyo ngiyo ariko ntabwo birangira bityo kubera yuko turateganya ibintu biremereye. Ikibuga cy'indege cya Bugesera imihanda baragenda bayongera umuturage wese akire mbere ya bibiri y'imyaka 2030 umukene muri twebwe yabonye ko abona amadolari 4,000 hanyuma mbere y'imyaka 2050 umukene muri twebwe yabonye ko abona amadolari 12,000 ariko iyo muri amadolari ni kubyumva neza ngira amadolari 12,000 avuze kariya kavatiri tubiri muri turi uvuga ngo rero mushatse mwagakora vuba vuba kuko nawe uzaba kigenda kuri moto zanyu muri 2035 buri muntu azaba afite imodoka nk'iri ihagaze imbere y'urugo kandi tuzabigeraho niko u Rwanda ruteganya. Turumvikana neza ariko tuhereye ku nama yo kwa gatandatu ejo bundi izadusigira amafaranga nayo yababwiye ntakangaye ni menshi kubi kandi muhazabona abaturanyi rero impundu iyo ntabwo baba yifuza bari Imana ariko ntabwo ari Imana ni ibyago ntabwo iyo nama yaba kuri bo kandi tugomba iyo nama igomba kuba ahangaha kuko nyuma y'iyo nama perezida wacu azaba ayobora imyaka yindi ibiri abandi bose bari aho ntawe mbere imyaka ibiri tuyikeneye kurusha abandi bose niba tuyikeneye kurusha abandi bose duhera gucura kubungabunga umutekano duhereye ku mupaka. Niyo mpamvu buri mumotari ugenda iyo wumva ibikorwa byari navuze dukumira icyaha kitaraba buri wese abijisho bwa mugenzi we dutangira amakuru bye kandi vuba kuko hari ikintu gihagaritswe gahunda gitoya mwese ibihombo byageraho. Turumvikana neza kandi tubasaba kurasana turabasaba gusa kuduha amakuru nta kindi twebwe tugakora akazi kacu tugakomeza kujya mu bisubizo y'ibyo ngibyo turimo. Nanashimye byinshi nibagirwa no gushimira muri abo bantu b'abacengezi bafashwe barababwiye babandi 350 ni abayobozi abiyita abayobozi harimo n'uwitwa Herimani umwe wari warasimbuye Sankara ariwe muvugizi wa CNLP nawe ari hariya baravugira mukamira ngira ngo hatangira ubwo niba bazatumara rwose ibiki bari mukamira tumukugaburira twaragowe twongo ariko ni mu Rwanda bagakora nabi tukabakorera neza bagakora nabi tukabakorera neza ariko ntabwo twaguma muri namwe rero igihe tujya tubona rwose mwashyushye ku Twitter YouTube mwana rero kubasubiza Herimani yakwagira mukaba mutugira bageze kuri Kamonyazi intambara kujya kurwana ko kumukubita ubushyira umwe nta byinshi none se ntamugacumura bazana ikindi ko y'umutera ingumi ihenda umufata ariko namwe mwabwiga muti turashize ntabwo rero igihugu cyacu gikora gityo. Iyo mpamvu hano tugomba kubungabunga umutekano duhereye ku bantu kuri mwe buri muntu akamenya uruhare rwe kuko inyungu z'umutekano twese zitugeraho ntabwo ari ibiraka mutwima kuri twebwe ngenge Imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nataka ariko twaranavuze ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo hano u Rwanda nibwo ntabwo twashyira ku musasu hirya iyo kuko bafite ibihugu binini ibibazo byacu tukabirangiza kandi abamotari nta kibazo bibatera ariko nimushaka ko tutangirira muri Kigali sinzi rero jari hehe ubwo niho kurwana muri salo yawe hari umwana dushobora kumubwira hari umugore dushobora kumuhirimira hari televiziyo mujye mudusengera nk'ingabo ibiraka byacu tubirangiriza iyo ngiyo. Kandi mu bisenge
umutima hamwe Imana yagiye isengesho n'ubyo kandi intambara nazigeze ariko hizi yo ndi none se mudashobora imyaka 70 aracyarwana yewe 55 oya nkeneye ko duhurira iyo ngiyo ibibazo byacu tukabirangiza iyo ngiyo ariko atari hano hafi kandi kudayo yoroshye dufite Rwanda ntabwo tukigenda n'amaguru ubundi twaruhaga tugenda amaguru cyangwa turi n'inshuro 89 tukakigenda amezi 9 twatugeze aho gihamwe mpaka n'ikindi amezi 9 ariko ubu Rwanda hakamanuka tukarangiza ikiraka tukagaruka twikira insi igihugu cyanyu niyo mahirwe igihugu cyanyu gitanga kugira ngo ariko mugire umutekano bose ntimukajye mujya gushyushywa n'ubusa bw'abo bantu intambara zasigaye ku ikoranabuhanga YouTube n'ibindi nk'ibyo izo ni intambara rero mugomba kurwanya bavuga bati Gasabo hari ukavuga murabesha nari mpagije cyane ko ntwara moto mpagije mu minota 3 hayirashi ariko ibiretse bigacaho umuntu agasoma y'amafaranga yacu yagategesheje moto akajya kuri YouTube n'ibindi abarezi ubwo byabanje kugira ngo ndangize aho ngaho kugira ngo mutaza kugera n'amoto yaje aravugaye ese aravuga yaravuga ku izina ry'Imana n'ibya mbere mwagibagiwe nagira ngo mbashimire rero nakomeje ubundi sinjya mfata umwanya ungana gutya ariko nakomeje mfata uyu mwanya kugira ngo meya na bagenzi be baze kubera yuko babice mu nama ya minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu hariya ku biro by'umujyi ubundi twatangiranye hano ariko kuko twavuze tuti ntabwo gahunda zose twazihagarika reka bamwe bari ahandi abandi bari aha niyo mpamvu mubona twaje aha ngaha